Shuti bakundwa kandi bakunzi ba Blessed Family, twongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana nabane namwe. Turabakunda kandi namwe muguma kutugaragariza ko mudukunda muri commentaire muduha mu bitekerezo mugerageza kuduha. Imana y'amahoro rego mibishimire. Mbere yo kugira ibyo tuvuga, reka tubanze dushime Imana. Urakoze Imana, urakoze kuri Imana twitaye idukunda. Turagushimye kubw'ubuzima, kongeye kuduteza intambwe tukaba twongeye kuboneka hano hantu. Urakoze kuri Imana yitwitaho kandi Imana itubereye maso. Abaduteza amatwi tugiye gusangira ibyawe, ijambo ryawe, reka twese uduhugurire hamwe kandi ukingure ubwonko bwacu n'ubwenge bwacu kugira ngo tubashe kumva neza ibyo dushakaho n'ibyo ijambo dushakaho kugira ngo turusheho kuba abana bawe wishimira. Urakoze kubyumvishe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ubushize ubwo twahuye twongeye twahuriye nyine hano nkuko nari nabibasezeranyije, nababwiye ngo ubwo twavuze ku mpano z'umwuka wera, ikiganiro twagize ku mpano z'umwuka wera, tuganira ku mpano 9, ariko ndavuga ngo by'umwihariko impano yo kuvuga mu ndimi nyinshi nzagaruka tongere tuyiganireho birambuye. Rero niyo mpamvu nagarutse hanga. Niko mu by'ukuri iyi ni impano ikunda kugaragaza cyangwa se abantu bakunda kugira nk'imwe mu bimenyesha cyangwa mu bimenyekanisha ko mwuka w'Imana yagiye umuntu yamwakiriye. Abakurikiye ikiganiro navuze ubushize, mu by'ukuri hari ibintu bishobora kukubaho umuntu wese agahita abona yuko koko hari izindi mbaraga, hari imbaraga z'umwuka wera ziri gukorana nawe. Rero niyo mpamvu abantu benshi hari ibimenyetso bifuza kugira ngo babashe kumva yuko umwuka wera akorana nabo. Ariko mu by'ukuri twabonye yuko impano ni imwe mu mpano z'umwuka. Ushobora kuba ufite izindi mpano zitandukanye niyo, kandi nawe umwuka akaba ari gukoresha iby'ubutwari. Rero iyo tugiye kuvuga ku by'umwuka wera no ku mpano yawo yo kuvuga mu ndimi nyinshi, ntago twabitangira tutarebye ibyanditse mu gitabo cya Mariko. Ubwo Yesu yari arimo aganira bwa nyuma n'intumwa ze, yazibwiye ibi mu gice cya 16 cya Mariko, abashobora muze kubisoma. Yababwiye ibimenyetso bizagaragara kubizera. Muri ibyo bimenyetso yavuze ngo bazanavuga n'indimi nshya. Yego, mu by'ukuri ariko hari abantu numvishije, ngeze nkurikiza umuntu umwe ari kubyigisha, ari kuvuga ngo ibyo bimenyetso biri kubizera ngo nuvuga ngo umuntu wese wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza agomba kuvuga izo ndimi. Mu by'ukuri numvishije asa naho ari simbizi. Hari ukuntu buriya tugomba umurongo umwe cyangwa igika gito mu ijambo ry'Imana ntabwo dushobora kugisobanura cyonyine. Bisaba yuko dusoma iyo chapitre cyangwa se igika cyose mu gitabo. Niba turi gusoma Mariko, ugasoma icyo gice cya 16 cyose, ukamenya impamvu, ukamenya igihe impamvu ibyo bintu byavuzwe. Ugasoma Mariko, ukaba warasomye Mariko yose, ukabuza impamvu y'icyo gitabo cy'inkuru nziza, ndetse ukanagira no kugenda ukora n'ubundi bushakashatsi muri Bibiliya, ugakora icyo bita twakwita canonical context. Ukareba ati mbese mu isezerano rya kera ibintu byavuzweho, ese muri iri rishya ibintu byongera kuvugwaho ryari? Kuko iyo winterprets umurongo, ngira ngo hari ibyo by'abantu babiganiraho muri Bible interpretation, cyangwa se uburyo umuntu yakagombye gusobanura iby'ijambo ry'Imana. Ni ikiganiro cyaba kirekire, ariko mu by'ukuri
ntago wasoma umurongo umwe ngo usobanure wonyine ngo uvuge ngo birahagije. Ushobora no kukuyobya ko Bibiliya ni inyanja, ariko iyo wozemo neza ufite gahunda. Rero icyo nari mbivugiye ni ikintu uko uwo muntu yavugaga ngo abantu bose ngo uyu wakijijwe warakiye Yesu nk'umwami n'umukiza, ko yavuze ngo ni ibimenyetso, ubwo mwese bibiri, ariko akibagirwa ko ni ibimenyetso. Yavuze ngo abo nuvuga ngo abo ngabo bishaka kuvuga caca cyangwa se bishaka kuvuga itorero. Itorero rizagira ibimenyetso bigenda biriranga, kandi ibyo bintu Yesu yarabivuze nta mwanya byafashe, kuko nkuko nabibabwiye mu kiganiro cy'ubushize byahise bigaragara ubwo intumwa zari zikiri hamwe zigifite n'ubwoba bw'ibyabaye by'urupfu rwa Yesu Kristo, kuzuka batarumva ibyo ari byo, umwuka w'Imana basukwaho. Rero mu bimenyetso bagize bavuze indimi nshya cyangwa se bahawe indimi zitandukanye, ariko nkuko nabivuze izo ndimi zari indimi zumvikana, kuko abaraho baravugaga ibyo bavuze ati nabyumvishiye mu rurimi rw'iwacu. Aho twumvikane rero ko bavugaga indimi abantu bumva. Ariko turaza no kubona yuko mu by'ukuri Paulo naho yanavuze ati mu Bakorinto ba mbere ibice 13 aganira ku by'urukundo ati niyo wavuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, avuga ko hariho possibility yo kuba wavuga n'indimi z'abantu ukaba wanavuga n'indimi z'abamarayika, kuko turaza no kuza kubisoma tubone yuko hari igihe umuntu Paulo yavuze ngo hari igihe wowe uri kuvugana n'Imana muri urwo rurimi rutumvikana. Ushobora no kuvuga urw'abamarayika, birashoboka, rutumvikana abantu batabasha kumva, ariko cyambere cyo tubanza kumvikanaho nuko indimi iyo ubwo mwuka wera no guhabwa kuvuga mu ndimi n'indimi abantu bumva batandukanye. Ushobora kugenda ukavuga ururimi rw'igikreole, ushobora utarusanzwe unazi ko urwo rurimi rubaho ukaruvuga, ko nizo ni impano Imana ishobora kuguha, kandi byarabaye mu itorero rya mbere. Rero ibyo ni ibihamya. Yesu aravuze ngo n'ibimenyetso, ngo byagomba kuba ibihamya, cyane cyane ko ubukristo bwari buje bwazamukanye n'ibihamya, ibimenyetso by'ibitangaza kugize umwuka wera, bakabasha kumenya ko ari byo biri kuguhamiriza. Byabaye ibihamya mu buryo bugiye butandukanye, wenda tugiye tuvuga kuri bimwe kuri buri murongo byatinda, ariko iki ngiki cyo kuvuga mu ndimi nakibabwiye ko cyabayeho, cyongeye kubaho mu byakozwe n'intumwa ibice 10, ariko isoma ibyo gice cya 10 ubona ko inkuru ya Korneliyo ubwo abo mu nzu ye bemeraga Yesu, kandi ba Korneliyo ntago bari Abayahudi. Petero yarari no gushidikanya kwinjira iwabo no kujya kubabwiriza no kujya gusangira nabo by'inkuru nziza, ariko aza guhamirizwa n'ijuru ko n'abahundi bwoko bugomba kwakira kuri ibyo byiza by'umwami Yesu Kristo. Rero nibwo yanabonye ibihamya, avuga ngo Yesu aravuga ngo bizabahamiriza. Yahise abona ibihamya bimubwira ngo aba bantu nabo bemewe. Ibihamya ni ibihe? Buzuye umwuka wera. Urumva, kugira ngo Abayahudi babemere, Imana yanabemeje ari uko ibujuje umwuka wera banavuga mu ndimi. Nk'ibyo Yesu yababwiye byari byemeza. Imana yacu tugirire neza cyane. Ntago rero bivuga ngo ni buri muntu wese necessairement mu bantu bari mu itorero agomba kuvuga izo ndimi, ahubwo ni ibimenyetso ku itorero rigomba kuba ribonekamo ibyo bimenyetso. Ahubwo ntago bivuga ko buri muntu wese ari impano ye, nkuko ubushize twabibonye ko ni imwe mu mpano, kuvuga ngo ushobora kugira imwe cyangwa nyinshi cyangwa uburyo butandukanye. Iyo usomye rero wongeye gusoma ibijyakozwe n'intumwa ibice 19, tubonaho Paulo yarambitse ibiganza ku bagabo 12 ababaje atese mwabatijwe mute? Twabatijwe mu mubatizo wa Yohana. Ese ntimurakira umwuka wera? Ati hoya. Arabasengera, umwuka wera ahita bajyaho nk'ikimenyetso, banatangira kuvuga mu ndimi. Rero murumva yuko ni ikimenyetso kiza, kandi ikimenyetso ni ukuri buri muntu wese ashobora no kuvuga ati ni reka nkigire. Rero ariko nkunda ko tujya mu mpuguro za Paulo kugira ngo nazo tubashe kuzumva. Impuguro za Paulo mu Bakorinto ba mbere ibice 14 ndabisoma, ni ahantu harehare. Narabwiye ngo ni byiza ko dusoma kugira ngo ibintu tuvuga ntitubivuge gusa ku munwa. Ibyo bindi nagiye mvuga byo gusapotinga ibi naringiye kuvuga,
mushobora kugenda mubisoma muri ibyo bice nagiye mvuga. Ariko ntarasoma igice cya 12 cy'Abakorinto ba mbere twakiganiriyeho, tuvuga impano zitandukanye z'umwuka. 13 Paul yigisha muri icyo gice cya 13 impano y'umwuka. Nabikomojeho, yaravuze ngo nubwo wavuga indimi, aho ngaho yavuze ku kintu cy'indimi z'abamarayika n'izo mu isi, ariko udafite urukundo ngo nta kintu byagira gute byabikumariye. Aho kantu k'urukundo mukasubinya ahantu, kuko ni ikintu gikomeye cyane. None hageze 14 aravuga ati rero ngiye kubigisha ku buryo impano y'ubuhanuzi irusha iy'indimi kubigenzi. Rero details zo z'indimi turazifatanya n'ubuhanuzi kugira ngo mubashe kubyumva nk'uko Paulo yabivugaga. Kadusome: mushimikire urukundo kandi mwifuze impano z'umwuka, ariko cyane cyane mwifuze guhanura. Uvuga ururimi rutamenyekana si abantu abwira keretse Imana, kuko ari nta wumva, ahubwo mu mwuka avuga amayoberane. Ariko uhanura we abwira abantu ibyo kubungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza. Uvuga ururimi rutamenyekana ariyungura, ariko uhanura yungura itorero. Nakunda ko mwese muvuga izindi ndimi, ariko birutaho ko muhanura. Uhanura aruta uvuga indimi cyangwa se izindi ndimi, keretse azisobanuye kugira ngo itorero ryunguke. Ariko none bene data, nizi wanyu mvuga indimi zitamenyekana, nzabamarira iki? Nintababwira ibyo mpishuriwe cyangwa ibyo mpawe kumenya cyangwa guhanura cyangwa kwigisha? Dore ibidafite ubugingo nabyo bigira amajwi, ariko umwironge cyangwa ari umwironge cyangwa inanga, ariko iyo bidatandukanyije amajwi yabyo, babwirwa n'iki ikivuzwa cyangwa igicurangwa icyo ari cyo? Kandi n'impanda nayo iyo ivuze ijwi ritamenyekana, ninde wakwitegura gutabara? Namwe nuko ururimi rwanyu rutavuga ibimenyekana, bazabwirwa n'iki ibyo muvuga ibyo ari byo? Kandi muzaba mugosorera mu rucaca. Indimi zo mu isi nubwo ari nyinshi zite, nta rudafite uko rusobanurwa. Nuko ntamenye uko ururimi rusobanurwa, nabera uvugwa umunyamahanga, kandi n'uvuga nawe yambera umunyamahanga. Nuko rero namwe ubwo mushimikira kubona impano z'umwuka, aba ariko murushaho gushishikarira kuzunguza itorero. Nuko uvuga ururimi rutamenyekana asabe kugira ngo ahabwe no gusobanura. Iyo nsenga mu rurimi rutamenyekana, umwuka wanjye urasenga, ariko ubwo bwenge bwanjye ntibugira icyo bwungura abandi. Nsomye ibintu birebire, nashaka kugira ngo mbasomere urwo rwandiko uko Paulo yabyandikiye Abakorinto mu rwandiko rwabo rwa mbere. Wenda nawe urajya kugira umwanya wongere ubisome ubyuze neza, wumva iryo jambo, kandi nagize ngo bihite bitwunganira muri uyu mwanya turi kuganira. Kuko gusoma ni byiza, ndetse iyo usomye ugasoma igice ugasoma n'ibintu byinshi kugira ngo imirongo imwe ibashe kunganira iyindi. Rero ikintu hano nshaka kugarukaho, Paulo yavuze, yari hari kugerageza kuvuga ku by'indimi, ariko anavuga n'ubuhanuzi. Agira inama abari muri rya torero, kuko yari ariho agira inama, kuko hari ibibazo byari muri rya torero ry'i Korinto. Abagira inama arababwira ati rero mushishikarire guhanura kurusha uko mushaka kuvuga mu ndimi nyinshi. Ni byiza ko mwavuga mu ndimi, ariko se uramutse uvuze indimi zitumvikana byamarira iki abari mu iteraniro? Twabonye ko ni imwe mu mpano koko, ariko nubwo impano twese tuzifite, aravuga ati hari iruta iyindi. Nkuko yanavuze mu gice cya 13 aravuga ati urukundo rwo ruri hejuru ya byose. Ibyo nta wabihakana nababi, ariko akongera akavuga ati nimunajya no mu zindi mukazisesengura, ikiza
gira guhanura kurusha uko wagira kuvuga mu ndimi. Yaravuze ngo ariko bose nibahanura hazinjiramo utizera. No kuvuga ngo bose nibahanura hakinjiramo umuntu utizera, bizamufasha kuko guhanura bifasha umuntu utizera, kuko abasha kwinjiraho abizera bari bateraniye, bahanura, bamubwira ibye, bajya mu mayereko bakabona ibyo yakoze nuko yitwara bakabimubwira, bizatuma uwo muntu abasha kugira gute kwihana, yongere yisubire. Urumva birafasha umuntu. Ariko umuntu niyinjira ahantu mukaba mwese muri mu ndimi, muravuga mu ndimi ntazo yumva, ese akoko ubwo ijambo rivuga ntazavuga ko muri nk'abasazi. Rero ikintu Paul yigisha ni iki? Arashaka kumvikanisha abantu ko niba uvuze mu ndimi habeho kuzisemura. Niba nta muntu wo gusemura ururimi uvuzemo, wicecekere kugira ngo mu rusengero habemo gahunda. Niba hari uhanura, we navuge, kuko waravuga arahanura mu rurimi abantu bumva, kandi birafasha cyane. Hari abizera, hari n'abatizera, birabafasha kugira ngo barusheho kumenya gukora kw'Imana no gushima Imana iri muri mwebwe. Ariko nuhanura nuvuga indimi gusa baragira ngo uri nk'umusazi. Hari ikintu cyo kwibaza ku bwoko bw'indimi. Ubwoko bw'indimi iyo turebye aho twahereye, bavuga yuko indimi ni indimi zizwi ziri ku isi abantu bavuga. Mu kuvuga aho twagiye tubona mu mirongo itandukanye. Ariko Paulo yanavuze muri icyo gice cya 13 ni guma nsubiramo, aravuga ngo nubwo bavuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika. Nuvuga ngo hari izo ndimi ko tusomye hano turumva ngo hari igihe uri kuvuga mu ndimi uri gusengera mu mwuka wawe wenyine. Nuvuga ngo ufite communication na mwuka. Mu rurimi rushobora kuba ruriho rwo mu mwuka rufite communication n'Imana, biri kungura wowe wenyine. Na ahantu habiri nanyira ngo aho ngaho tuhavugaho. Ushobora kuvuga ururimi rw'abamarayika cyangwa se ukavuga ururimi rutamenyekana aho hantu, cyangwa ko rufite aho ruvugwa hano ku isi. Rero abantu benshi muri iki gihe, mumbabarire kubivuga, bo bavuga gusa indimi abantu batumva. Ntabwo ngewe aho nateraniye hose, wenda unyomoza we azaba afite abandi yateraniye, ngewe nk'umuntu wo mu matorero ya Pentecote, ntabwo nari numva umuntu uvuze icyongereza atarakize. Ntabwo nari numva umuntu uvuze ngo avuge nk'ikigande ngo ahita abwira abantu mu kigande abigisha. Ngewe personally ntabwo ndamubona. Ariko abantu benshi bavuga indimi zitumvikana. Izo ndimi uzishatse, uzikoreye ubushakashatsi ukaba ntaho wazibona. Wenda ni indimi z'abamarayika, ni indimi Umwuka Wera yumva. Ariko Paulo aragira inama abo bantu bazivuga, aravuga ngo ntabwo mugomba kwirirwa muzivuga niba utazisobanura. Niba nta n'uhari wo kuzisobanura, nta mpamvu yo kwirirwa uzivuga. Ako kantu mu kanoti, kuko hari ahantu ujya ugasanga nta gahunda koko. Reka twumve iyo gahunda, numva ikintu gahunda Paulo yayivuzeho. Umanutse gatoya ujya kurangiza icyo gice, yavuze gahunda ikwiriye kuba mu matorero. Nuze kubisoma, nugera ku murongo wa 27 aravuga ngo niba hariho abavuga ururimi rutamenyekana, havuge 2 cyangwa 3 badasaga, kandi bavuge bakurikirana, umwe asobanure. Ariko ni hataba hatarimo usobanura, uvuga ururimi aceceke mu iteraniro, yibwire kandi abwira Imana mu mutima we. Bakristo tujya hano tugasanga gahunda Paulo yavuze iyo ya gahunda mu itorero, ugasanga ahubwo nakavuyo. Umuntu ari muri nta umwumva, nakavuyo. Ahubwo koko nibyo Paulo yavuze ati uzinjira iwanyu azagira ngo mwasaze. Ushobora kujya ahantu umuntu ari muri n'undi ari muri urwo rurimi ntirwumvikana. Nta muntu n'umwe ushobora kumenya urwo rurimi rwo mu kihe gihugu. Niba kandi ari n'urw'abamarayika uvuga, rugumisha mu mutima wawe, kuko ni wewe wenyine rwungura. Ariko dufite ikibazo cy'uko hari ukuntu abantu dushaka kwerekana ko turi mu mwuka cyane. Mumbabarire kuko hari igihe biba biriho,
tujye tuvugisha ukuri nako tukuvuge kuko kugomba kuvuga umuntu kugira ngo yerekane ko ari mu mwuka, kanabwira n'abantu ati mujye kuko hari naho nagiye gusengera umuntu avuga ati kuki mwese mutavuga, ati mutangire muvuge papa basharabaratara, ndavuga nsigara nifashe gutya, ndavuga none si ni ukwiga se, ni ishuri se, how come umuntu ashobora ku ntabwo ushobora ni gift, ni impano, ntabwo yari impano yo bitakunyuzeho ngo bayiguhereze wiyipangamo. Ariko arashaka kwerekana iki? Arashaka kwerekana ko nyine Mwuka Wera yamugezemo, yavuze ibintu nyine bidasanzwe, ariko kubivuga by'akavuyo Pawulo aravuga ngo ntacyo bimariye umuntu ukwegereye, cyane cyane abo yitinjije n'abantu badasobanukiwe n'uko musenga n'uko muterana. Abo bantu bashya, abo bantu babasuye bazumva muri baba umuntu akubita igikutu undi yikubita baba shaka biramara iki mu iteraniro? Byibwire mu mutima, sengera mu mwuka, ntago bibujijwe. Kandi Pawulo aravuga ati ibiri bera mu mwuka turabikontorora, ntabwo ari ibintu biza ngo bitumeze nk'abasazi. Avuga ati umwuka turimo turakontororana, mwuka ni esprit iravugana n'indi, ntabwo ari ibintu bikora nk'ibisazi, oya. So rero nagira ngo mvuge kuri icyo kintu tukiganireho, kuko ni ibintu byiza ko abantu bajya bagerageza guhugurana cyane, kuko ntabwo tugomba kubaho mu buryo bumeze nk'akavuyo. Kandi indimi ni nziza, ariko zigomba kugira igihe cyazo nk'uko Pawulo yabitugiriye inama. Rero turangiza, nk'uko twabivuze, impano z'umwuka ni gift, ni impano y'Umwuka Wera. Kandi turongera turavuga ngo ijambo riratubwira ngo ikintu cyo kuzenterpreta ni ikintu cy'ingenzi. Niba nta uzisobanura, ni ukuri bizigomba gukoreshwa, nta mpamvu yo kuzikoresha muri public, mu ruhame. Ariko niba zisobanurwa, ni byiza ko zikoreshwa mu ruhame kugira ngo zifashe abantu bose. Kandi ikindi twubonyemo nuko kuhanura biruta kuvuga mu ndimi. Ntabwo natinze cyane ku buhanuzi, ariko ubushize ubwo nabivugagaho nagerageje kubikomozaho. Ubuhanuzi uko bushobora kuboneka ntabwo mbyinjiramo cyane ko byadutinza, ariko ubuhanuzi burafasha kuko harimo amayerekwa, harimo amahishurirwa, harimo message direct bivuye ku Mana abantu bashobora kubona, harimo ababonye iby'inzozi, vision. Ibyo rero byose birakora bikaba byafasha gufasha abantu. Rero ni byiza kugira ibyo mu iteraniro kurusha uko abantu bavuga mu ndimi zitumvikana. Kandi twabonye ko hagomba kubaho na gahunda mu iteraniro. Yes, ntiyabe ibintu bya bidasobanutse muri church, ahubwo niba uvuga indimi zivuge zigufashe, ariko umenye uburyo zikomanana n'umwuka ukurimo. Yego, indimi ni nziza cyane cyane, ifuze kuzigira, ariko umenye n'uburyo ugomba kuzikoresha. Ugomba kuzikoresha mu buryo bwawe muri privé, ariko niba muri public zigomba kuba ari indimi zisobanura. Twirinda akavuyo, twiyo gushaka kwerekana ko turi abanyamwuka cyane, ahubwo dushake kwerekana kurushaho ko turi hambo, turushake kwerekana kurushaho ko dushaka gucukumbura ibyanditswe byera, kuko nibyo bishobora kudufasha kurusha uko twashaka kwerekana ko dukorana n'umwuka w'Imana ngo tubihamiriza abantu. Ahubwo umwuka w'Imana reka bari we uzahamiriza muri twe kukorana natwe. Imana yacu rero itugirire neza, kandi gume kuduhugura. Rushaho gusoma, rushaho kwimbika urebe, nawe urushaho gusobanukirwa. Imana yacu itugirire neza cyane. Murakoze.